aho kigasi yatangiriye ubu ngubu nsigaye mbasha gutsinda cyane kuva kigasi yasiye kuri kiriya kigo abakobwa basigaye batsinda cyane ubu ngubu dufite amasomo uko tuyabona turayatsinda cyane rwose kigasi imaze kudufasha mu myigire yacu no mu buzima bwacu busanzwe ubu kigasi twayishima byinshi ndetse no kuvuga n'ibindi bikorwa bitagendaga neza ku ishuri by'isuku umwana w'umukobwa asigaye abishyikira kigasi rwose turayishima byinshi cyane noneho byongeye ku masomo njye ndatsinda bihagije kurenza uko natsindaga undi mwaka kigasi itaratangira gukora ubu birashimishije cyane kubona kigasi yaratumye abana b'abakobwa batsinda bihagije igatuma umwana w'umukobwa yiteza imbere mu mibereho isanzwe no mu masomo kigasi we tuzagushima neza neza.